Ndambiwe inzara ina ndambiwe izuba ry'imaha umbuyi wacu masisi ndetse nabo twasizeyo ndambiwe inzara ina ndambiwe izuba ry'imaha umbuyi wacu masisi. Reka mbasoze mu dukurikirana umunsi ku munsi Essence TV show. Today turi kumwe n'abasore babiri hano aribo bakunze kwitwa Blessed Hero, intwari zo ku musozi. Turi kumwe n'abahungu babiri hano bakunze kugaragara cyane ndetse banavugwa bagiye kutwibwira kugira ngo dutangirane ikiganiro mubazi babibwiye mu buryo bw'ubusitari bwabo cyangwa se bw'indirimbo ndetse no mu buzima busanzwe se bimeze gute. Mwatangira mwibwira abadukurikiye. Kuki murakoze, nge banyita Zongoji, nkunda guhimbaza Imana cyane. Murakoze, nanjye ni Shaka Alexi, nanjye ndi umwe mu bagize groupe Blessed Hero. Homu ni mungambi ya mahama. Muraza kwegera mikoro kugira ngo bibize kugenda neza. Voilà, murakoze. Narimo mvuga nitwa Alex, ndi umwe mu mabimbazi bagize groupe Blessed Hero. Yeah. Alex dutuye mu nkambi ya mahama nk'uko na mugenzi wanjye mumubona turabana. Sa ntago turi groupe y'abantu babiri. Iso turi twari groupe y'abantu batatu harimo umuhungu bita Shine. Ngo nyine kubera impamvu z'akazi. Aragenda ajya nyine gushaka imibereho n'iki. Niba kutumu tubona uko nguko twasigaye turi abasore babiri. Okay. Turirimba indirimbo za gospel. Ubusanzwe se kugira ngo mwite Blessed Hero, intwari zo ku musozi. Blessed Hero. Intwari zo ku musozi. Zo ku musozi. Blessed Hero. Yeah. Okay. Byatewe n'iki iryo zina mwari kumuhe kugira ngo mwumve mwakwitwa intwari zo ku musozi? Murakoze. Twaricaye dutekereza ku izina twakwitanga groupe yacu. Bo twatangiye turi abantu nyine bari aho tubaba fashion, twabaga muri fashion bita TFM ya hano mu nkambi. Bo tuza gusanga impano dufite no kuririmba bibamo. Ubwo nyine numva kuririmba ni ubutwari, ubundi mbere ya byose. Kuririmba ni ubutwari, nuko turavuga ngo rero kuko ubundi ahangaha kasozi dutuyeho si nk'aho dutuyeho nyine turi abasore benshi, ariko bitewe n'uko nyine buri wese aba yiyumva n'uko twiyumva nyine Imana yacu twayigaragaje yo kuririmba, turi intwari mu kuririmba, niyo mpamvu twise Blessed Hero. Waho mugenzi twagira icyo twamubaza. Hanyuma harya wowe witwa nde? Amazina yanjye ni Zongoji. Zongoji. Ni iki cyatumye mwitandukanye n'urubyiruko rwo muri iyi minsi tubona mwe mugahitamo kuramya Imana? Birumvikana, umuntu yamaze kwisobanukirwa hari ibintu, hari ibintu umuntu agira imyaka imushuka, ariko nyine nkatwe twatekerejeho turavuga ati kuko twari turi muri TFM nyine Top Family Model, tuza kuvuga ati twashobora no dufite amajwi nyine mazima turavuga ati twahimbaza n'Imana tukaririmba indirimbo z'Imana tukabwiriza ubutumwa ahantu hose hagiye hatandukana. Ni izihe mbogamizi se mujya muhura nazo mu kuvuga ubutumwa cyangwa se mu bihangano byanyu mu buzima busanzwe? Ni izihe mbogamizi muhura nazo? Urabona nyine tubura nyine nka support cyangwa se tubura supporting nk'uko wenda tutabona nk'amafaranga wenda yo gukora video nyine ahagije, tubona makeya tugakora zimwe, ariko duhora n'imbogamizi nyine zo kubura amafaranga kuko n'ahantu tuba turabizi ni mu nkambi. Hanyuma se nk'uko tumenyereye urubyiruko rwo muri iyi minsi uko ruba rugaragara n'uko ruba rugenda, iyo ubonye umusore cyangwa umukobwa utangira gutekereza ko ari ikirara cyangwa utangira gutekereza yuko nyine ameze nk'ababandi, mwebwe abantu babafata gute hano hanze? Twebwe nyine kuko turirimba gospel kumva, tukaza tukababwiriza, twabona buri muntu wese ntabwo bigomba kuvuga ngo ugiye kumu
kubwita umushyihura uramwegera ukamuganiriza ukareba situation arimo kutazi impamvu abayeho gutyo ukamuganiriza ukamugarura buhoro buhoro bo ikindi wenda nakongeraho kuri icyo ngicyo cyo kuba wenda uko tugaragara twaritandukanyije nabo ubona muri iyi minsi nuko abantu batubona nubwo ngo twe ntago turirimba biraho gusa yego turasenga dusenga mu torero ry'abadventiste umunsi wa karindwi yego ya Seven Adventist Church niho dusenga ubundi dukunze kuririmba muri korale bita Covenant Keepers okay abarinzi b'isezerano niko nabivuga ni Covenant Keepers abarinzi b'isezerano ibarizwa nyine ku torero rya hano mahama Seven Adventist Church ya niyo mpamvu rero iyo umuntu ari mu rusengero aririmba mu rusengero ntago turirimba hanze gusa iririmbye mu rusengero kuko n'ababyeyi baza gusenga niko akunda nyine umubyeyi azakubona no gutambutsa ubutumwa nuko nyine yajya atanga urugero akavuga ati wenda umwana wanjye mba nifuza ko yaba nkuriye natwe tuba twifuza ko badutangaho urugero tukabera abandi urugero rwiza nyine nk'abana baririmba gospel mu bo mubana se mu buzima bwa buri munsi bakira gute ibihangano byanyu cyangwa se impano yanyu so murakoze muri societe tubamo ahanga muri no camp ubundi nyine kubera ko bari bazi ko turi abafashion biraho ni batunguye no kubona video yacu ya mbere turirimba gospel nyine urumva ni ibintu bitunguranye deja ibintu bitunguranye kubona umuntu waruzi nk'umufashion yambara ibintu by'amadesign ukabona ayise yabonye n'umukristo akaririmba indirimbo za gospel biratunguranye mu byukuri gusa nanone ni icyigisho gikomeye nyine buri wese byamubera isomo bishatse kuvuga ngo hari ubundi buzima nawe waba warigeze kubamo Dambi winzara ina, dambi wizuwa jimaha, mumbu iwa chimasisi, dete na wot kwa sizeyo. Dambi winzara ina, dambi wizuwa jimaha, mumbu iwa chimasisi, dete na wot kwa sizeyo. Inzarinje more, ningeri wachi masisi, zavijani sigarize. Inzarinje more, ningeri wachi masisi, zavijani sigarize. Hanyuma mwatubwiye yuko mukorera hano imahama ariko tumenyere ko mahama habamo impunzi ese mwebwe mwaba muri kavukire ya hano muri abanyarwanda muri abarundi muri abakongomani ntabwo mwatubwiye nyirizina hano muturuka okay ni byiza cyane twebwe nyine aho ducumbitse ni imahama kuvuka ni muri Kongo Masisi wacu ni mwijuru ya nkuko bivuze turabakongomani mu rugo ni Masisi niho kwivuko icumbi hano ni mu nkambi nyine urumva ko haba impunzi tukaba turabana b'imasisi batoto b'amasisi banamboka n'abana b'imasisi twanakurimbira n'akaririmbo nyine tu dusoza rero musezera abantu bari bakurikiye mwabasezera mu buryo bw'indirimbo murakoze cyane Dambi winzara ina, dambi wizuba jima, ningeri wachi masisi, zavijani sigarize. Inzari njemore, ningeri wachi masisi, zavijani sigarize. Murakoze cyane ni kimwabwira abadukurikiye tutarasoza ikiganiro ya abadukurikiye badufasha kudusupportinga bakora subscribe bakanashare ngato murakoze cyane nawe utamukiganiro cyo gutaha